kubitwa n'inkuba kazi kanigashya wakabiwe kwagashishwa sire ndakubwira ngo icyo gisi cyamete cyawe mpaza amabyi yacyo kimya nk'imvubu ukajya guhirika amabere ya nyoko kahirike nyoko mukabe inuko ntabwo yoje cyagifata kakubwira ugeze bana ntabwo nkubya akaguru kuva umugongo Yesu we Bikira Mariya w'i Nazareti uziko nyababyeyi yarezamutse ye banyita Nyirangare w'ingare mwene ngare na Sengare ariko muri timu yanjye nyine nitwa Nyirangare timu yanjye ni Nyirangare TV murakoze None wanyana yimbwa wagicucu wanyana yimbwa we wabukwaso asira wenda kumicha beri cyatanda tuwa gatandi ku buzuto kubitwa n'umuba kagabwe we yugira imana no ku mugongo mama burenyo ariko rero n'ubundi byo wakugira byose aho cyabwana ntago wandenzaga mavi indes uri gukanga ntago nkangika wagicucu oke jamu kibuga ngaho jamu kibuga none ndakubwa mu kibuga nta soni kangari kabwe kugasi kabwe muri wese. My name is Bijiji nyina nitwa Bijiji mu ndebe mu nkonde mwakagira Imana ndi kumwe na Nyirangare muri timu ye hanyuma rero ubwo uri kongora nibiki Reba mayema ora ukuntu burafata ku muntu kamugiraga igicucu kamugiraga ikigwe yego je Arojeri komera mwa none sira nawo wageze ni handi n'ubundi mwaza muri muramvaga ngari ibintu byose yego je ni mama y'Imana mbo oke banyitaga nsabizeze nkabandi mwitimu ya Nyirangare ndabakundaga oke azora mu kabari wagicucu ngo nuko ngo ari akabari abari yose tukabatsinda tugacyura amanota 3 bimaze nuriya mama nawe ngo nuko yambye niwe waranyikanira uri mu ndege ngo nta biryo mpa hano mfite ahantu ubuvumo bwanjye bavuga ngo hora umunsi igira ubuvumo cyangwa ngo muri Tanzania kuri Zanzibar ngo haba indagara baba barahishe ngo mu mabuye ngo re mama wambyaye muri drone wake Yemba none iteganyirije sha ujyana ibiryo byawe uranyima uwo mushogoro azoya mariti n'izimbuto ujyana imishogoro yawe bafite imbuto hano harimo na za pomme na za fatrine je suis Marinette ndakeka mwese muri iki gihugu munzi natwaje hano kubataramira kandi twizere ko ibintu byagenze neza. Thank you Mungu wera icyo utaje ngo wandure bino bintu ukuntu shaho nashoye ageza no kuri reyo ariko mana yanjye nasanze inari ni ikintu kitabaho mana yanjye nashoye kashe zanjye barazanga shora ubushobozi bwanjye bwose ariko intare yanze ibinare mama y'Imana mbore mama Jackson anura tugendera muri Wakandara ariko mana isi n'ijuru okay mana yanjye mwana mubi Jackson tugenda n'undi nahondi okay banyita Theogene mazina yanjye byose Imana yamaye murakoze urabona ngo cyapakira nsiga ibivoka mu maso aho papa uziga ari umugome reba papa aho ujango uyimenyiri reba yose urayinsize mu maso asepa ubona kuri revoka nicyo kintu cyatuma uyinsiga mu maso ni yari isigaye basi yuma nkaye papa uri umugome amazina yanjye nitwa Iranishimana Jean Paul banzi ku izina rya bene mfunda umukinnyi wa Nyirangare TV murakoze yega kiriya gigabo ukuntu gisuzugura ngo uko gifite imodoka
urasirabona namukunda ntabwo ureba namukunda rwose n'ubwiza bwanjye niyiziho ntabwo byakunda ariko uzi ko burya ndi mwiza pe ntabwo nari mbizi burya ndi mwiza uzi ko ntarenze ko nsa gutya ndi mwiza pe noneho ndemeye nitwa Ineza Cyusa Diane ariko muri timu ya Nyirangare nitwa Cyusa. Mon ami, d'ailleurs, laisse-moi m'asseoir d'abord. Ce n'est pas la première fois que tu me fais ça. Je t'ai acheté beaucoup de bières, mais tu n'as jamais dit merci. C'est quoi? Aujourd'hui, je vais te dire la vérité totale. Ose m'approcher, approche-moi un peu. Je vais te montrer comment je suis méchant. Moi, je n'ai jamais acheté une bière à une personne qui ne peut pas me respecter. Mais aujourd'hui, parce que je suis venu ici chez vous, tu ne peux pas me dire tout ça. Ok? Respecte-moi et moi je te respecte. Ne dis pas n'importe quelle chose que tu veux. Moi je suis n'importe qui que tu ne peux pas me prendre comme tu veux. Ok? Nitwa Jibu, ndi umukinnyi wo kwa Nyirangare mudukunde. Murakoze cyane abanyarwanda turabakunda. Ururimi rwanje ni Kirundi. Jibu za Burundian, ndi umukinnyi wo kwa Nyirangare. Tubafitiye ibikorwa byinshi mudufollowing kuri Nyirangare TV, mudukunde cyane. Natwe turabakunda, murakoze. We. Uramya ngo ni nkubure hano na rusoni. Je nagwa tutego kupora gucya. Urandebera. Ntabwo iwacu kiye tuvuga imigambo byeda ngaho. Urameza afaka na rusoni. Abaganda bagamba gwe. Urandaba gwe. Gonyebuza gwe. Ujugonereza gwe. Umene mitunu gwe. Tireba gwe. Rebimwe gwe. Ufana ngekapa. Kapa kwa gwe. Ekote gange gwe. Rebimwe gwe. Ufana ngekapa. Ufana ngekporogoma. Fata gwe. Ndamugwaniriza gwe. Fata kapa. Fata fakini gwe. Akabini gwe. Akabini kemukazi. Ukaraba gwe. Raba Kigali. Abaganda tugana gwe. Abapegoma tugana gwe. Ukiganda gwe. Nitwa Ndayisaba Sharire muri timu ya Nyirangare TV. Nitwa Ndayi Comedy. Nkaba mbakunda cyane.